Rwapotsi muzagenda mubamenya buhoro buhoro aho muzagenda muhura naho mu kazi muzajya mukorana na potsi banyu ba M23 mugomba kububaha no kwafasha mu kazi kuko nabari hamwe natwe mu byose iyo turi gukora hano mu gihugu turakubariana umwe mu bakunzi b'ibiganiro byacu mu kanya kashize yafashe telefone ye aranyandikira arambaza ati Oscar mbwira Sultan Makenga ngo bamurashe mugiye ntaramusubiza arongera ati biramutse ari byo agahinda kanyica byumvikana ko nyine akundiye mu general cyane uti byaturutse kuki rero kugira ngo uyu mukunzi wacu ambaze icyo kibazo wenda nturabyumva ariko bire nashoboka ko byakunyuze mu matwi ko general Sultan Makenga ingwanya gatangaza ifite amateka yihariye mu ntambara zo muri Congo unayoboye umutwe wa M23 yabayitabye imana yivuganiwe n'ibitero karundura byakozwe n'igisirikare cya Congo FARDC hashize iminsi igera kuri 3 hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga hari amakuru avuga ko uyu mugabo yaba koko yishwe bamwe bakabyemeza abandi bakabura gihamya bamwe mu banyekongo bari batangiye kubyina insinzi bishimira ko umwanzi nimero ya mbere w'igisirikare cyabo yanyujijwe mu rusasu agashiramo umwuka gusa aya makuru yongeye gushyuha cyane ku munsi w'ejo mu masaha rwose yakagoroba ubwo umuvugizi wa M23 Major Wiringoma yatangazaga byinshi ku bivugwa ku rupfu rwa Sultan Makenga agahishura kuri kose ibyo byose rero byakomezaga kuvugwa bikanateza urujijo mu bantu nibyo byatumye negura inyandiko zitandukanye nsoma ibinyamakuru bihibereye ndetse numva n'ibyavuzwe n'abantu ba hafi ba Makenga n'abakurikirana na hafi ibya M23 kugira ngo mbwire ukuri kw'ibi bintu umenye iby'urupfu rwa Makenga rukomeje kugarukwaho kubwira ukuri kwabyo biranavugwa ko kandi ngo Makenga atishwe wenyine ahubwo ko yicanwe na Colonel Yusuf Mboneza hamwe n'abandi barwanyi bakuru b'uyu mutwe wa M23 ariko se mu by'ukuri General Sultan Makenga yaba yamaze kugira hace kigerwa ikaze rero mu kiganiro cy'uyu munsi ubwo byumvikane neza ko wageze kuri Think Again aho ibidasobanutse bisobanurirwa nitwa Oscar dushime ngo hayikaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu nta minsi itatirashira bagejejeho icyegeranyo cyihariye kivuga ku mateka n'ubuzima bw'iyi ndwanya gatangaza ikikijwe n'ibigwi bihambaye mu bya gisirikare n'intambara by'umwihariko izakinyeshyamba General Sultan Makenga sinongera kubigarukaho gusa icyo wabusigaranye mu mutwe nuko ari umusirikare wabaye mu ngabo z'abahoye u Rwanda RPF yabaye kandi mu gisirikare cya Congo FRDC bahanganye uyu munsi aba no mu mitwe itandukanye y'inyeshyamba nka LCD na M23 ayoboye uyu munsi umutwe ukomeje gutera muzunga igisirikare cya Congo gusa ibyo reka mbe mbyirengagijeho gato ngaruke ku nkuru y'urupfu rw'uyu Makenga nkubwire ukuri kwabyo burya koko ibijya gushya birashyuha byose byatangiye ubwo hamwe mu banyekongo bakoresha imbuga nkoranyambaga guhera kwa 24 Kamena bavugaga ko General Makenga yiciwe hamwe na Colonel Yusuf Mboneza n'abandi barwanyi bakuru ba M23 bavugaga ko bose biciwe mu gitero cya kajugujugu y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo FRDC muri teritwari ya Rucuru umunyamakuru w'umunyekongo ukorana n'ibinyamakuru birimo France 24 witwa Justin Kabumba yatangaje ko hari ijwi riri mu Kinyarwanda byakwirakwiriye hose byemeza urupfu rwa Makenga Kabumbu yagize ati ijwi riri mu Kinyarwanda riri gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga guherejo ribika General Makenga wa M23 biraguye kwemeza aya makuru turi gushakisha ukuri kwirijwe undi munyamakuru witwa Christophe nawe uri gukurikiranira hafi biri kubera muri Rucuru muri iyi minsi we yavuze ko yahawe amakuru n'abashinzwe umutekano bemezaga ko abarwanyi bakuru batatu ba M23 baba bishwe Christophe washinze inyamakuru Afrika Arabia yagize ati imuha ku rupfu rwa Sultan Makenga nta makuru y'impamo araboneka gusa abashinzwe umutekano bemeza urupfu rwa Colonel Yusuf Mboneza n'abandi bofisiye batatu ba M23 nyuma y'igitero cya kajugujugu cya FARDC ibyo rero ntibyagombaga kurangirira aho ngaho byanze bikunze umuvugizi w'umutwe wa M23 Major Wiringoma uzwi ububasha bwo kuvuga no gusobanura ibintu
yagombaga kugira icyo avuga. Abajijwe niba aya makuru y'urupfu rw'umuyobozi wabo ari impamo koko, Wiringoma atazuyaje yemeje ko ari ibihuha bidafite ishingiro, ikinyoma cyambaye ubusa. Mu magambo make yavuze ati komanda wa M23 Sultan Makenga ntabwo yapfuye. Mu gushimangira ko uyu mujenerali akiriho, M23 yashyize kuri konte amafoto abiri y'uyu mugabo, ndavuga jenerali Makenga, yemeza ko ari ayo uyu munsi ubwo yari yasuye abarwanyi bayo ibunagana. Yagize ati jenerali Sultan Makenga uyu munsi yasuye abasirikare ba M23 bari mu mujyi wa Bunagana. Ifoto imwe igaragaza Major Wiringoma yambaye impuzankano nshya ya M23 ahagaze iburyo bwa jenerali Makenga, we wari wambaye impuzankano ya FRDC n'inkweto y'umweru. Nk'ibisanzwe uyu mukomando yari afite inkoni agendana mu kuboko kwe kw'iburyo, na nyuma yabo ku musozi bahagazeho hagaragara umusirikare umwe usa naho yari abarinzi. Indi foto igaragaza Major Wiringoma na jenerali Makenga bicaye hejuru kuri uyu musozi imbere y'ameza ya plastiki ateretse icyombo na telefone eshatu zigezweho, bigaragara ko arizo bakoresha mu itumanaho. Ntabwo birasobanuka neza, gusa birashoboka ko Makenga atapfuye. Ibi bikaba bishobora kuba ari ibihuha nk'uko uruhande rwa M23 rubyemeza. Si ubwa mbere General Sultan Makenga abikwa ko yapfuye, ariko nyuma kongera kugaragara ari muzima, kuko nk'ubwo mu kwezi kwa gatanu muri 2013 abarwanyi ba M23 basakiranye n'ingabo za FRDC mu mirwano ihambaye yabahuje. Nyuma y'iyo mirwano hadutse ibihuha bivuga ko Makenga yaba yaraguye muri iyo mirwano ikaze azize ibikomere by'amasasu, nyuma y'uko nyine yari amaze igihe atagaragara mu ruhame. Mu mwaka wa 2017 nanone Makenga yongeye kubikwa ko yapfuye, ariko nabyo nyuma bigaragara ko byari bihuha. Kuri inshuro rero nanone yongeye kubikwa. Ntawe uzi niba koko Makenga ari muzima cyangwa saherereye. Nta nubwo bizwi neza niba koko ari amafoto yashyizwe kuri Twitter ya M23 arayavuba koko nk'uko babivuga. Gusa igihari cyo nuko byanze bikunze bizarangira tumenya ukuri, niba yaba yapfuye cyangwa se niba ari ibihuha. Niba byari ibihuha tuzongera tumubone mu bikorwa bitandukanye ari muzima. Reka ahubwo nsoreza iki kiganiro. Wakoze gukurikira Think Again. Nitwa Oscar Dushime. Na utaha Imana ibarinde.